bine, morim aceea, o mă ce nu ala, ia de ce? Coach, je ne avuga ko di plan tactique équipe arrive du Monesa, moi j'ai je neutralisé à peine jusqu'à presque à la fin et tu dis que go habaimo go switching off, le manque de concentration de Jezebit. Nibaza ko byagenze neza. Nibaza ko tutabona katoru. Ntabwo byari kuba facile kuri iyo kipe adverse mene. La football. Switching up ni ikibazo. Ntabwo habayeho anticipation hamwe. Abadefensori bacu kugerageza gukunda kurse ya pasite. Niyo mpamvu ntarayo yo. Hanyuma imisifurire tubonye match irangira musanga umusifuzi Jano ndetse na head coach wawe Eric no kuri bench na munaga muri pira mata ntabwo imisifurire uyu munsi yababaniye mbo nibaza ko imisifurire arbitre ne metre titere ahubwo nibaza ko ni nayo mpamvu namwe mwamuri aha niyo mpamvu kamera ziba zihari ubwo na komiseri w'abahari twe ntacyo twamushijeho ubwo komisiyo yamushije yamuhaye match n'igomba kumushija njye ntacyo namushijeho ibyo yanyeretse ubwo nibwo bushobozi bwe cyangwa nibaza ko nta kindi narenzaho.